bwa nyuma na nyuma amashusho y'indirimbo twari dutegereje turi benshi isubireho The Boss Papa ishyize hanze ngiye kubagezaho analyse y'abastari bayirimo udushya nsenga yumva yashyizemo amagambo y'abakuze yagarutseho ndetse n'inkuru y'indirimbo uko iteye yose muri rusange mbahaye ikaze muri kumwe na Blaze. Icya mbere na mbere iyi video yakozwe na producer w'amashusho Faizo Pro irahenze cyane ku buryo bugaragara kapisa. Irimo abastari benshi barimo Ndimbati, Junior GT, Cecile uzwi nka Mama Nike wo muri City Made ndetse akiyongeraho umukobwa uteye neza cyane bimwe bita gutera nk'igisabo. Inkuru y'indirimbo yo rero irarenze igaragaza umukobwa wa Ndimbati Mukamana uva mu rugo yambaye agakanzu keza k'umuhondo agasiga Ndimbati asoma Bibiliya tayarubwa agasanga Junior Giti abamutegereje ku muryango w'igipangu ndetse n'imodoka nziza bikarangira Junior amujyanye mu kavumo akamujyana mu kazi kose senga yumva avugamo ko uyu Mukamana kukinyonga ari ijana kukinjiza byo bikaba bitanu uyu musaza aratwikaga pisa ararenze. Amashusho y'indirimbo agaragaramo abakobwa bakaraga ikibero bambaye dutenge tugufi bimwe mu bigaragaza uburyo iyi ndirimbo bayitayeho cyane bakayishoramo n'amafaranga atari make. Ikintu gisekeje muri story y'indirimbo ni ukuntu Junior yirira umwana yamara kumukorera akazi akamuteza abandi basore b'ibigango nabo ngo birwaneho maze bikarangiranya mukobwa atashye umugongo wacitse kabisa bigaragara ko atamerewe neza kubera ibyo Junior giti n'abasore bagenzi be baba bamukoreye. Hari scene iri muri indirimbo cyangwa ko tugarukaho by'umwihariko aho igisupu supu aza mu ishusho nshya bigaragara yicaye mu busitani buteguye neza yifunze bikabije yambaye ingofero y'umutuku ndetse n'ibibubu by'umukara uyu musaza ni umusirimu kabisa. Birangira Mukamana rero atashye Ndimbati kamuhati inshyi nyinshi kubera ibyo aba yakoze. Iyi ndirimbo ni imwe mu zifite amashusho ahenze mu Rwanda kubera bakteri bayikozemo ndetse n'ibyamamare bitandukanye. Niba nawe utarareba wakwihutira kujya kuri channel ya The Boss Papa ukihera ijisho iyi ndirimbo isubireho ya Nsengiyumva. Turashimira mwe mwese twabanye muri iyi analyse ya video ya isubireho ya Nsengiyumva. Turabashimira kujya mukurikira analyse z'indirimbo zose zasohotse. Niba utarakora subscribe uyu ni wo mwanya wa nyawo kugira ngo ujye ubona inkuru zacu gihe kora subscribe ubundi bijye bikugeraho fresh. Murakoze mwari kumwe na Blaze iyi ni OGTV show. Bye bye bye.